Icya mbere, ayi, urabizi neza ko nakubwiye ko iwacu tutabyara tutageze imyaka 35. Ese muravuze ntabwo mutera inda? Oya, uyu kuzitera ko turazitera, ariko bakanazikuramo. Sasa wowe, yego tumaze igihe wenda tubikoreraho, ariko se wowe ya gahunda yo kumira tampeko mu gihe umaze gukora ibintu urimo no guteganya ko wasama, byagenze bite kugira ngo ugere aho utwite? Ariko se chéri, turabana, ntabwo nyiri umukobwa utereta ngo aratashye iwabo agiye kuryama. Njyewe turabana mu rugo, turararana, bugacya tukirirwana, tukabyukana, tukararana. Ni gute ntashaka gutwita? Ndetse ntabwo duhora. None se ni gute ahubwo utajya kuri family planning, bakagutera ka kantu cyangwa ukamira ibinini ukirinda gutwita? Ni Niba ikintu uzi ko se wowe ugomba kujya kuri ibyo ngibyo uri kuvuga, kuki wowe utambaye prudence ngo turyamane wowe? Kameme itera ririje kandi gushishwa n'uruhu, ibyo ni ibintu tubabwira mukumva. Ni Imana rero iba yabishatse buriya ko Reka tubyara. kubeshyera Imana. Uwo mwana nunamubyara nzamuniga.